makuru n'ibitangazamakuru none ariko tushaka kuyasesengura. Se abantu umuntu atibwiriza no kwishyura ibyo asabwa muri uwo muryango. No Burundi nabonye hari amadeni ngo Rwanda rwagiye ru. Ese Kongo yahise yishyurayo? Nayo iracyafite ibibazo Kongo ariko nta nubwo yiyumvamo East Africa. Kuva kuwa mbere kugeza kuwa gatanu kuri Primo Media Rwanda. Mu ivuriro Ever Life nahivurije umwijima, mivuriza n'iby'amabanga y'abashakanye. Bankoraho riraka n'abahanga pe. Nyuma yo kugira ikibazo cy'imisemburo mike, bandangiye ivuriro Ever Life ndarigana baramfasha, icyo kibazo kirakemuka. Nyuma naje kujyana n'umubyeyi wanjye afite ikibazo cya hypertension, ubu ngubu ni muzima. Nashishikariza abantu bafite ibibazo by'imisemburo bigatuma batabyara, bigatuma imihango yabo itaza neza nk'uko bikwiye, kuba mwagana ivuriro Ever Life bakabafasha. Murakoze cyane. Ivuriro Ever Life rikorera Nyabugogo rimaze kuba ubukombe mu Rwanda no hanze yarwo mu kuvura indwara bakoresheje imiti y'ibimera kandi itunganyijwe neza mu buryo bw'ibinini, poudre cyangwa liquide. Hari abadogiteri batandukanye bagufasha, kandi icyiza ni uko aho waba uherereye hose ku isi imiti yakugeraho, cyane ko bakorana na DHL. Mu ndwara bavura twavugamo nk'iz'imyororokere zose, kurangiza vuba no kubura ubushake, indwara zifata abadamu zose, igwingira ry'igitsina, indwara nk'umwijima, diyabete, amara, igifu, asima. Abifuza kuva ku biyobyabwenge nabo barabafasha. Ku bindi bisobanuro wahamagara cyangwa ukandikira muganga Ever Life, icyizere cy'ubuzima. Yes, ikaze nanone mu kiganiro isesenguramakuru cyo kuri uyu wa kabiri tariki ni 13 z'ukwezi kwa 8 2024. Kirema uraho? Mwiriwe neza Rashid. Ndabona nta kibazo, meze neza. Yes, katuze tuyasesengure rero. Yego nibyo. Turahera kuki? Abari bagize guverinoma iheruka imaze igihe isheshwe bakomeje imirimo, ni mu buryo bukurikije amategeko, ni mu buryo budakurikije amategeko. Iyi ngingo turaje tuyisesengure. Tukiri mu Rwanda rero, uwitwa Lorenzo avuye Kinshasa, ibiro bye bibiti ari Perezida Kagame w'u Rwanda, ari Perezida Tshisekedi nabahaye inzira yo kugarura amahoro mu buryo burambye hagati y'ibihugu byombi. Ati nayibahaye, ibisigaye nibo bakwiye kuyitekerezaho, ariko mu minsi itaha iri imbere uwitwa Nduhungirehe n'uwitwa Kayikwamba bagomba kugaruka muri Angola bakatubwira uko uwo murongo nabahaye bawakiriye n'uko bagiye kuwushyira mu bikorwa. Bavuga ko gahunda y'ibiganiro hagati y'u Rwanda na Congo birakomeje nubwo atatangaje igihe n'ibiri muri uwo murongo yabahaye. Congo ubu ngubu ifite perezida wa sena mushya Jean Samaru Konde. Uyu nguyu yahoze ayobora guverinoma, yabaye na minisitiri w'intebe. Sikukuyobora guverinoma se. Uyu nguyu rero aje kuri uyu mwanya nyuma y'intambara nini cyane. Ni ukuvuga ngo Congo inzego zose ubu zifite ubuyobozi, harakurikiraho iki? Ntuze guhindura umuyoboro wa YouTube uriho. Mu Burundi nabyo hari ivuga yo mu ishyaka rya Frodebu riratabaza riti kwa Ndayishimiye nta kintu muri kudukorera ku karengane turi guhura nako. Ese ako karengane ni akahe? Nabyo turagaruka tubirebeho. Ni nako Ndayishimiye nawe avuga ati ibintu byo gufata amadolari, byo gufata amayero, byo gufata amanyarwanda mukabigereranya n'amafaranga y'amarundi, ati mubona nta kibazo mufite, twe dufite amahera mugomba kuyafata nk'amahera yanga. Urarwaye. Tujye kuyagereranya ntibiriho. Nibya peteroli turaza kubigarukaho. Noneho rero turajya ku mugabane wa Afurika. Ku mugabane wa Afurika ni iki kivuga? Ibihugu bya Afurika byose byategetswe kudafata minenebwe, mu ijambo ry'Ikinyarwanda nkoresha kuko naza kuryibuka. Icyorezo cy'ubushita bw'inkende. Kudakerensa. Kudakerensa. Ese kuki bayitegetse kubikora gutyo? Turaje nabyo tubigarukeho. Ni icyorezo ahantu cyaciye ibintu hakomeye cyane ni muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo. Tukiri ku byorezo rero muri Congo haratangiye gukemangwa n'ubundi Ebola. Ebola igeze hehe? Igeze hafi y'ahantu M23 igeze nayo igarurira hehe uduce dutandukanye muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo. Se mu karere ntiturubuze kuhava tukajya mu burasirazuba bwo hagati. Hamas mu kanya irimonogoje iravuga ati reka twereke Israel ko turiho, irasaba ibisasu bibiri ariko nta na kimwe kigeze i Tel Aviv. Turavugana n'umuntu uri Tel Aviv aka kanya bakimara kuharasa atubwire umwuko hari n'uko bimeze. Muze kuba uhigira ibyo ukubaganya kuri telefone yawe cyangwa kuri mashine yawe. Turaza kujya kwa Trump. Trump nawe yavuze yaganiriye na Elon Musk kuri Twitter, kuri space ya Twitter ni rwara kigaruka uzi ko bari baramwirukanye Elon Musk atarayigura, araza baganira byinshi. Aravuga ati ikiganiro nkoze hano kuri Twitter uwo duhanganye witwa Kamala Harris. Ati murabizi hano kuri Twitter haza abantu b'abahanga gusa, Kamala Harris ni umuswa ntabwo yahaze. Kamala Harris arasubiza katitegeze niba nabazaza. Ikindi gihari rero muri iki kiganiro Trump avuze ati ariko abanyekongo barashaka iki muri Amerika koko? Ati abantu b'abanyabyaha barava muri gereza bakabura uko bafunga bakaza kubarunda. Bose bati ni muri Amerika. Turaje tubigarukeho.
ahandi ikiri kuvugwa Israel Ukraine irakomeje kwataka mu Burusiya imbere iri gukubita ariko president Putin bamubwiye ati bimeze bite ko Ukraine yatwinjiriye imaze gufata uduce twinshi turaje rero tugaruke kuri izi nkuru n'izindi tutababwiye ni mu kanya gato nyuma yo kubabwira Korea Automobile High Technology niryo garage rya mbere muri East Africa anga hagati mu karere ka Africa yo hagati rifite standard nk'izi buraya yego garage rifite training center ushobora kujyamo ukiga ushobora kujyamo ugahugurwa ushobora kujyamo bakaba bakugira inama yego uragenda waba ukeneye kwiga ufite n'umwana ukeneye kwiga ibijyanye n'ubukanishi wa muhereza yo rwose bakamufasha kiga kukuvuyemo ntagabura akazi ubwo we ntajya kugashaka hita kihangira ibijyanye n'imodoka byose barabyiga hanyuma kandi nawe ufite imodoka ukeneye ujyana mu butandukanye baragufasha rwose kuko Elia yaje ari igisubizo ku bantu bafite imodoka muri rusange nabashaka kuzitunga nibo nkunda kubwira ushaka kugura imodoka nagura imodoka abonye udufaranga duke ariko arebye mu bintu gukeneye abonye imodoka irimo agapfa kugura ahubutse akoresheje abakomisiyoneri nabo rimwe na rimwe baba bashaka injyawuro baba bashaka komisiyo kubera yavuganye na nyiri imodoka cyangwa nawe kubera mutaziranye cyane ngo yatigurire ya ninzima ariko ugasanga izaguteza ibibazo biruta ibyo ufite nta ifite ikiza rero ufite gahunda yo kugura imodoka ku mafaranga yose ufite ngenda ubwira ibiwe Elia ubwira ati ni ingi amafaranga mfite nayo ndebera ndayikura hanze cyangwa ndayigura yo kazi isanzwe na ibi byose Elia azabigufasha ashobora no kugufasha kuri depanage Elia rero abafite byinshi yaguteguriye uno munsi bijyanye na topic yakwereka utunze imodoka cyangwa ushaka kuyitunga ikintu utazi kuko nyirango Elia mumaze kumenyera ibintu ababwira biba ari ibintu bishya ntabwo akubwira ibintu bisanzwe reka rero tumuhe umwanya akubwire Elia hari abantu bakomeza kwibaza batese ku imodoka yanjye nyikoresha nkakoresha maintenance mu buryo bwaribwo bwose ndetse rwose nkamena amavuta nkagira nti ariko imodoka yanjye igakomeza kugira ibibazo cyane cyane wenda nk'ibijyanye no gusohora ibyotsi n'iki byose mu byukuri haba habaye iki bo ikintu kuri ubu ngubu abantu badaha agaciro cyane no gukoresha maintenance bakurikije par systeme y'imodoka imodoka iteye mu buryo systeme zose ziyigize zigenda zikorerwa maintenance ukwayo buri systeme ukwayo hari gihe rero abantu bo bagendera kuri ya gahunda yo kuvuga ngo gukoresha maintenance no kujya ahantu bakamena amavuta ya moteri ubwo ngubwo maintenance kabirangiye cyangwa bagahindura na filitire ariko ntago ariko biri kuko bitewe nuko imyaka imodoka imara ikora akazi igenda yigira imbere hari uburyo n'izindi systeme nazo zigenda zikoreshwa maintenance zikorerwa maintenance kuko ushobora gukora maintenance y'igipande kimwe cya moteri ibindi bice bitabona maintenance ejo bundi ugasanga ya modoka irangiritse ntibashije gukomeza kugenda kuko iki kizu tubona kigize imodoka iki twita imodoka tubona inyuma hari amasisteme ari kombine atuma ibasha kugenda ndetse ikabasha no gutanga umusaruro icyo naheraho cyane mu bikunda kugora abantu ugasanga umuntu aravuga ngo nyinkoresha maintenance cyangwa imodoka yanjye yagize ibibazo ikiri nshyashya ni ibijyanye na sisitemu ya eshampoma nibwo uko moteri ikoze nk'uko murabona hano aha ni muri moteri ifite uburyo wa mwuka kuko imodoka iyigenda ikoresha umwuka wo hanze wa mwuka winjira muri moteri murabona nk'uyu ni umwuka winjira ni esanse mazutu irinjira muri moteri n'umwuka nawo kwinjira muri moteri ibyo iyo bitwikira urabona iyo byinjiramo bigashya nibyo bitanga za mbaraga iyo rero bisohoka bya bindi byahiye bisohokana za elema toxique zishobora kwangiza ubuzima umwuka abantu bahumeka imodoka rero barayikoze bafata kiriya gipande cya champoma abantu benshi bajya bagira ngo kiriya gipande ni umwenge gusa usohora umwotsi ujya hanze ariko nacyo cyubatsemo andi ma system nk'uko bigaragara aha agomba gukora akazi ko guporoteja ikirere kurinda umwuka abantu bahumeka icyo gihe rero iyo iyi myuka isohoka iyi myotsi iba twakwita nk'umwanda iba isohoka muri systeme kugira ngo ijye hanze ya moteri igomba kugira ahantu inyura ikahahurira na ya technology igomba gufasha kugira ngo ikuremo
bwaburozi bugomba kwangiza. Hariya rero hagira maintenance kuko bitewe n'ukuntu byubatse, kuko iminsi kuyinda uko yamyotse igenda yinjiramo ikabamo myinshi, bituma moteri y'imodoka noneho igeraho inanirwa guhumeka ikifunga. Aha baratwereka ko umwuka mushya iyo winjiye ukagera muri moteri ugatwikirwamo, ugomba gusohoka ukajya hanze bikanyura muri iki gice, iki gipande ubona iki kiba cyestaye kuri echampoma y'imodoka ugituruka kuri moteri, aho bita kuri exhaust manifold. Urabona ko gifitemo amaerema agomba kujya aho rudinga ya myuka ntihita isohoka byihuse ngo ujye hanze, ahubwo ikabanza gucayurwamo gukurwamo wa mwuka mubi cyangwa bwa buruzi bushobora kuhumanya ikirere mbere y'uko umwotsi usohoka. Aha rero uko mubibona, uko murabona ko uko imyotsi yinjira igahira muri moteri ikongera igasohoka ikaza muri za systeme, murabona ko zestayeho ama ni nkama injector, ariko aya injector iriya produit bashyiramo nkizikoresha amadibur cyangwa se izidakoresha amadibur. Imodoka nyinshi kuko technology yarazamutse irihuta cyane, imodoka nyinshi z'ubu hari izifite ama systeme ariko izi produits zijya gukora maintenance cyangwa zijya gukora nettoyage muri ya DPF ziba zitari automatique. Icyo gihe hakoreshwa izi, umuntu ajya muri garage bakazishyiramo, hari udupompe twagenewe kuzipurizamo, hanyuma hagakoreshwa scanner, iyi mashini y'ikoranabuhanga mu gukora imodoka cyangwa gusuzuma imodoka, igakoreshwa mu buryo bw'icyo bita DPF service regeneration. Icyo gihe iyi miti iyo yamaze gushyirwamo iriya computer scanner, umuntu arayikomanda yo igakora icyo bita DPF service regeneration, igasukura neza ikavanamo neza izi ziriya soot particles, iriya myanda, iriya myotsi iba yafunze cyakiyerema, bityo kigafunguka imodoka ikabasha guhumeka ikabasha kwihuta ntigire ubushyuhe bukabije kuko wa muriro muri moteri usohoka byoroshye. Iyo rero imodoka idafite iyi system, ari imodoka y'ikoranabuhanga rigezweho kuri ubu cyane nk'iziri gusohoka ubuzo, ibifite tanka isukwamo izi produit izo bita amadiburu cyangwa amayuru system, izo produit computer y'ubwayo niyo izikura muri ya tanka ikajya igenda izinject hahandi muri ya champoma muri ya DPF, zikagenda zikangiza bwa buruzo bwo bushobora kwangiza abantu, ariko nanone zigakoramo cleaning ku buryo iyi modoka igenda iba ihumeka neza ifite ubuhumekero bufunguye, kuko iyo bufunze iyo budafunguye nkuko twaze tubibona ku mashusho yabanje nibyo bitera moteri y'imodoka gushyuha. Kucyo rero ugeze kubaza ute se kuki umuntu ashobora kuba yamena amavuta y'imodoka akayogesha ikabisa neza ariko ejo jo bundi ugasanga moteri yananiranye itangiye gusaba amareviziyo, biba byaturutse kuti nuko icyo gihe baba bakora maintenance y'igice kimwe ya systeme imwe, ariko hari izindi systeme zidakorerwa maintenance bikazagera ubwo zifunga zikananirwa gukora bikangiza moteri cyangwa bigahagarika imodoka. Baramwumvise rero, ariko umuntu ashobora kuba mwumvise akibaza ati se nkeneye iriya ko numva ibyo avuga ari ingirakamaro, arabisobanura neza nanjye nkumva ndanyuzwe, nshobora kuba namubona gute? 0786 20 65 64 ndasubiramo 0786 20 65 64 uwo ni injiniyeri Eliya ni hano igikondo rwose no mu mujyi wa musoro mukaganira akakwereka n'igaraje uburyo nimeze, nawe ukagenda ukavisita ukareba ubundi serivisi batanga mu igaraje zimeze gute, z'abakanishi ntabwo ari byo kwamamaza. Bagirayo ukareba rero. Reka rero twe twigarukire mu isesengura makuru. Yego. Nari maze kubigarukaho mu kanya nti guverinoma yarasheshwe. Yego, ariko tukomeje kubona abaminisitiri bamwe na bamwe bari gukora ibikorwa bitandukanye. Mu gihe guverinoma yasheshwe ku itariki 11 n'ubundi umukuru w'igihugu amaze kurahira iyi manda y'imyaka 5, mu itegeko nshinga rivuga yuko icyo gihe guverinoma ibisheshwe. Ngiye kubisobanura by'amategeko wakubitwa nta hantu mu itegeko nshinga handitse guseswa. Gusa itegeko nshinga rivuga ko nyuma y'iminsi 15 perezida wa Repubulika, perezida wato amaze kurahira, aba agomba gushyiraho minisitiri w'intebe. Yego. Ibyo rero abasesenguzi ba politiki n'abanyamategeko tugendera buriya ku bantu b'abanyamategeko, uwitwa Evode Uwizeyimana senateri, uyu nguyu murabizi ko niwe wavuguruye itegeko nshinga,
bisobanura ko niwe muntu n'umwanya mwiza wo kuri sesengura mwe asobanura wo kuri sesengura no kuri sobanura we asobanura ko nyuma yirahira rya perezida guverinoma ibisheshwe niba rero itegeko nshinga rivuga ko perezida wa republika yamaze kurahira abafite iminsi 15 yo gushyiraho ministre w'intebe uwakoze itegeko nshinga wari uhagarariye imirimo yawe kuri vugura akavuga ko iyarahiye riba risheshwe iyo guverinoma ibisheshwe Hati ndi twiye twarenza ubukomera ko yasheshwe. Aka kibazo gihari ko yasheshwe tukaba tubona abaministre bari mu kazi. Bahibikana bimeze bite. Ejo twiye twabivuze ko uhitwa Sabe yaragiye asinya amasezerano na ministre w'ubanyi n'amahanga wa Egypt n'undi mushoramari ushaka kubaka igikorwa remezo cy'ubuzima kivura indwara z'umutima abasinya amasezerano imasaka igikorwa kandi gifite agaciro ka hejuru ya miliyoni 3 z'amadolari muri miliyari enye z'amafaranga y'u Rwanda nubitwe rero Jean Patrick Nduhungirehe ambassadeur titre nayo nyivuge nawe yojya abonana na ministre w'ubanyi n'amahanga wa Egypt Misiri nawe basinya amasezerano ati u Rwanda ruguhaye Misiri hegitari 10 z'ubutaka yego hafi n'umupaka na Tanzania atabashora mari ba Misiri ubutaka bagomba kujya bo bukoresha nk'ubwabo bakabukoresha nka transit yego duhungire hati ngiye nka ministre w'ubanyi n'amahanga ndasinya mu izina rya guverinoma y'u Rwanda ndera kibaza ati ngo rero ministre basinyanye yitwande bamwita Badri Abdelati yego kari we wari uyoboye iryo tsinda yasinyanye amasezerano n'ubundi yari no mu kurahira kwa president Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame ku cyumweru n'ubundi iryo tsinda n'ubundi ryari ryoherejwe rihagarariye Misiri igihugu cya Misiri u Rwanda narwo rero rwatanze ubutaka umuntu akibaza ibintu bimeze bita abaministri ariko nanone nibyo navugaga cyagiye ku munsi weje tubivuga akavuga urege n'ibikorwa byari bihari n'abashyitsi bari mu Rwanda hari amasezerano byanze bikunze bagomba kugenda basinye kandi n'ubundi ntabwo abantu bareka gukora ibikorwa ngo bategereze igihe guverinoma izagiraho Nese bakora nyine kuri state. Ubu bikora kuri state. Iyo umukuru w'igihugu yagutumye wabwirwe kuvuga ko yego kwibaza. Ikibazo uvuga ndacyumva gifite ishingiro. Yego kwibaza. Yego. Wari we wese yabyibaza. Wari we byose yabyibaza. Ariko kukuru yaba atiyohereje nawe. Aragenda kuko yatumwe mu kazi. Urumva ariko Evode nanone nawo ubwo ngubwo niwe waba uri mu mwanya mwiza ko watwamuza. Kandi yarabisobanuye, wamubaza iki se yarabisobanuye. Mu gihe noneho guverinoma yashejwe ni ryari umuntu wari muri guverinoma ashobora kuba yakora ibikorwa cyangwa kwena ashobora kuba ari warugize waruyirimo. Nyine yarayirimo mbere yo kwisenzwa none yashejwe. None se ashobora kugaruka gute ko turi kubibona? Anga niwe yagombye kubasobanura niba hari ingingo byibuze ishobora kwibahirizwa ati mugihe bibaye ngombwa. Ibyo tuvuga na Nduhungirehe nawe yarabivuga ati yagana n'ikinyamakuru The New Times yimbije ati ngiye rwose nayisinye aranasobanura n'agaciro bifite n'ikintu cyose. Ati rwose na ministeri w'ubanyi n'amahanga. Kandi uyu nguyu n'ubundi babiri biritezwe ko n'ubundi muri guverinoma nshya zagaruka. Perezida Kagame rero ibyo wibazaga yigeze kuvuga muri munama y'inkuru y'umuryango FPR Inkotanyi ati hari ibyo bita ani conventional method ani conventional method ngo nizo zatugejeje kuri iterambere u Rwanda rugezeho ati rimwe na rimwe rero biba ari ingenzi ko tuzikoresha ubwo rero ni iki nacyo nicyo gisubizo umuntu yatanga ko nacyo kiri muri unconventional methods u Rwanda rukoresha bwa budasa nyine ubudasa bw'abanyarwanda u Rwanda wera n'icyo umuntu yavuga ariko umuntu yavuga ko bidasanzwe wenda guverinoma nimara kujyaho cyangwa uko ibintu bigenda bitanga igihe kuko ibibazo abantu bose bibaza bigera igihe amategeko n'iminsi akaba ari byo abisobanura ubu ngubu mu y'amasezerano yagombye kuba yasiri gusinywa n'abanyamabanga ba leta bahoraho ntabwo mandate bayifite kandi bayifite ntabwo mandate bayifite urumva rero kandi nanone iyi minsi 15 nanone nayo ni myinshi kuba wayitegereza guverinoma iraha idakora ibikorwa bigize si ngombwa kwigera ariko nanone iyo yari yose urumva ibikorwa byabiteganyijwe oya turabizi n'abantu badukurikira aha ngaha hari byo baba bafite ubumenyi kuturusha baraza kutubwira dusobanurira tumumenye gusa ariko abari akantu ntagarutse twe nyine tuba tukibazaho ari nabandi hanze baba babyibazaho gusa ariko usobanuye uko itegeko nshinga rivuga n'icyo uwarihagarariye imirimo yo kurivugurura yabisobanuye nteka nta mu minisitiri bagakwiye kuba ari gukora kuko usibye natwe tuba tubyibaza wenda hari n'undi mu minisitiri bo wicaye ahantu runaka nabo babyibaza nabo bavuga ati se kunzi ko twasheshwe uri akaba ari mu kazi bimeze bite niko aye
Na mayobera ariko no budasa muri yamvugo bavugaga yoroheshye kandi kumva kuko ntekereza ko ibikorwa ntago umuntu yarindira ngo bigire bisubikwa cyangwa bihagarare mu gihe kandi abantu bo kubikora bahari ubudasa rero burakoreshwa mu gihe kandi ngo ngubwo guverinoma n'ubundi ministri w'intebe atarashyirwaho ari mu buyobozi wa guverinoma dushobora no gukomeza kubona ibindi bikorwa nk'ibingibi Rwanda rwanasinya n'amasezerano na Iswatini. Na Iswatini basinye. Mwe bita Swaziland. Yego basinye amasezerano atandukanye ari mu byiciro bine. Mwami Muswati. Mwami Muswati yarasinye amasezerano n'u Rwanda rakiri no mu Rwanda. Na amasezerano rero ari mu byiciro bine bitandukanye, harimo amasezerano ari mu bya gisirikare, ari bijyanye na polisi, ubufatanye na polisi y'u Rwanda. Akabijyanye ibyo gucunga imfungwa n'abagororwa ibyo ngiyo na ya gatatu akaba rero nandi ya gukuraho visa nde kuba wa diplomate ndetse n'afite passport do service ubu munyarwanda yemerewe rwose kujya muri ntoza muri Swaziland muri Iswatini nta bindi konabonye se bavanye izo aba diplomate n'abafite na passport do service urumva Iswatini andi masezerano rero wajyanye n'iby'ubucuruzi ubuhinzi ariko umuntu akibaza Iswatini Iswatini buriya muri Rwanda si igihugu gito Iswatini ariko Rwanda Rwanda ni igihugu gito ko kiruta Iswatini kuko Swaziland ariko Swaziland bafite ubuhinzi bwateye imbere cyane kubijyanye n'ibisheke nabwo bakora export bareba no mu Rwanda ikibazo cy'isukari gihari ego wabonye ko nubyo byo bakureho amahoro wabonye ko nubundi yo akiriho marema urebye nabo bagabanyije gusa ariko Iswatini urebye ni igihugu cyaba amasezerano yacyo cyasinyanye n'u Rwanda nicyo cya profita ku Rwanda ku Rwanda rwa profita ku Iswatini kobera yuko urebye n'izo nzego twari tuvuze eshatu zo hejuru ibyo byiciro bine byo basinye amasezerano ese wakwibaza ngo aho ngaho Iswatini ntiri inyuma y'u Rwanda mu ibyo byose Iswatini niyo kwigira ku Rwanda nta kintu Rwanda rwakugira kuri Iswatini nta n'icyo Rwanda rwakura kuri Iswatini wenda nubwo ari gitoya n'ubucucike u Rwanda ruri hejuru kuruta Iswatini ariko ku baturage wenda benshi baba bafite byinshi bakofaringa mu Rwanda byo kuba baha kuba baho Rwanda ka ikindi wenda umuntu akareba kuri jeo politique ni igihugu urebye Rwanda ushaka kuba rwagira ziko abaturage batuye Swatini barinda kongana n'abatuye mu mujyi wa Kigali cyangwa umujyi wa Kigali wo bangaye miliyoni imwe abaturage batuye Swatini yose irarenga irarenga mu kubona hano se banyereka miliyoni imwe reka turebe neza ariko urumva ko ari bakeye ugereranyije Iswatini cyabagifite miliyoni imwe urumva bishoboka Iswatini urumva ko byaba ari baturage bakeya cyane bari mu mujyi wa Kigali ntabwo bari miliyoni imwe rwose bararenga miliyoni imwe n'ibihumbi magana abiri niko Bankmond yari yagaragaje muri 2022 ushatse wareba muri 2024 baba bariyongereho n'ubundi muri iyi myaka ibiri ishize ugashyiraho Iswatini ho ngaho population 2024 ubwo rero byaba bisaba cyane ari igihugu kidatuwe gutya gifite abaturage bake kandi warukomoje ko u Rwanda dufite abaturage benshi byinshi cyane urumva ukabona yuko rero n'abaturage bake mu bihugu bituwe n'abaturage bake Gabon miliyoni 2,300 Lesotho miliyoni 2,300 na Iswatini miliyoni 1 umva abaturage mu mujyi wa Kigali bangana n'urebye n'abantu bo batuye igihugu cya Iswatini umva Iswatini ni igihugu nacyo kibibazo cyugarijwe na ruswa cyugarijwe n'ibura ry'akazi n'ubukene kuko nacyo kiri mu bihugu yese no muri ka tebo nyine n'u Rwanda n'imiyoborere ko gahunda zimeze ku Rwanda no kuri Iswatini ho ni ibintu bisa naho bitandukanye gusa ariko nari mvuze kuri jeo politique bareba ko u Rwanda rwo rushaka kwinjira cyane ku isoko ryo muri Afrika y'amajyepfo ndakubwiye ko u Rwanda rumaze kugira isoko muri Mozambique isoko amakampani yo kuturuka muri Afrika y'Amajyepfo amakampani yo gucukura peteroli muri Mozambique amacha kampani yo gucunga umubiri yo gucunga umutekano n'ibijyanye n'amabuye y'agaciro yego u Rwanda rusa naho rumaze kugirayo isoko ukajya muri Zimbabwe hariyo gushishikariza abashoramari bayo kuza mu Rwanda ukareba n'uburyo ibihugu byombi biri gukorana kugira ngo umubano w'ibihugu byombi ube warushaho kuba mwiza
na Zambia nuko Zambia hari abanyarwanda benshi wari wari ambasaderi wo Rwanda muri Zambia uherutse gusimburwa na uramugaba baga muri ntuza muri nini muri ministeri ya sport ninde waga muri ministeri ya sport babaye depute akava ku depute ajayo yigeze kuvuga ngo abanyarwanda benshi bari muri moza bari muri Zambia bafite yakazi kenshi ngo ngo abanya Zambia ngo ni nyanda aya ukagisobanura ibintu ugisobanura ibintu ko umuntu yabivuze nagaruka bivuze ngo aba abanya Zambia ne babugetere spesa gutari ko nagaruka bivuze subiramo ijambo rye ryose ryumve none nagaruka yabivuze ahubwo bamurwanyaga niko babibise none babyenterprise ngo rero wabihuza ukabona ko kuba u Rwanda rwagirana gatuki ku kandi na Iswatini nabyo byaba ari avantage ku Rwanda mu gukomeza gushora amashami mu bihugu byo muri kariya gace akaba ari igihugu rero gihana imbibi n'undi na Mozambique n'undi Eswatini ndetse na Afrika y'epfo gituye nabo baturage twatuvuze miliyoni 1,200,000 kikaba gifite umusaruro mbumbere wacyo wa miliyari enye miliyari enye z'amadolari ukabona yuko ari igihugu aya masezerano rero asinywa u Rwanda rwari ruhagarariwe na ministeri na Clementine Mukeka uyu n'umunyamabanga uhoraho muri ministeri y'ububanyi n'amahanga ubu ni ubu ni wagakwiye kuba yoboye ntibagombye kuba yoboye iriya ministeri ahubwo mukanya twari tuvuze yuko yanasinya mukanya twari tuvuze ko ashobora kuba yanasinya ubundi kuko yari ari kumwe na Princess Lindiwe uhagarariye wene ministeri y'ububanyi n'amahanga yego none urabona wa Eswatini none urabona yuko nawe yasinye buriya rega narakubwiye abantu uje barebera muri calibre zabo uyu mukeka uyu ngo arakaze kuko uzari bena kuri ari amasezerano y'impunzi yego ufite mi kuko nibo wagiye kwa wajyaga kwakira cyane bari abaministeri bose b'ububanyi n'amahanga b'ubwongereza abo yabimbere mu gihugu b'ubwongereza bazaga mu Rwanda yego ni naho hantu yagaragaye cyane uyu rero bira ibintu by'ububanyi n'amahanga be ni ibintu asubiremo cyane kandi kare biriya ministeri ni ministeri nini cyane ariko nyine bitwabikuye kukwibaza uburyo harimo ba ministeri bamwe bari gukora akazi abandi ukabona ko bategereje ko urutonde rusohoka kuko nabo wambwira ngo urakora akazi nta boss ugira umuntu boss wa ministeri abari ministeri w'intebe yego buri wese nzi niba ministeri w'intebe nawe yajya mu kazi n'icyo kundi wakwibaza ubu twitegereje ko dushobora kuzamubona muri iminsi ariko biragoye atarashyirwaho we biragoye mu kazi rero urumva ko abaminisitiri bari gukora biragoye Eswatini rero uzi ko uri kwari nabandi bibazaga bati ubundi mu gihe ntuzi hagaze gouvernement mu gihe oya mu gihe inteko isheshwe na ntuzi bigomba guseswa gouvernement ati ubu ngubu irebwa icungwa nande ikunga cyangwa nande ye kwa muganeri yasigaye yigenzura dahari yagiye ariko gouvernement icyo abantu bakwiye kumenya ntabwo igenzurwa na ntuza gusa n'abasena umutwe wa sena nawo utemo sena gace gatoya ariko ubundi umuntu ugenzura guverinema direct biri mu nshingano za presidence za president wa republika ego kuko uko itegeko nshingano ibivuga musko ati burya musko nawe amaze igihe ku ari umwami koko 1986 yagire ku ngoma rimwe na Museveni ese umwami avaho umwami wazagumaho kandi yagiye ari umwana afite imyaka 18 hari na imyigaragambyo mereye nabi bashaka guhindura intuza ariko si uyobora cyane kuko ni ubwami ariko bufite itegeko nshinga yego ni ubwami bufite itegeko nshinga urumva rero imyaka nabayimazeho ari myinshi yego umwami ntafite umwami kuvaho nuko ntuza ziba zihindutse yego uburyo bw'imitegekere yego bagiye muri republika cyangwa atanze niko avaho yes katwihute rero twigire muri republika demokarasi ya Congo twari twabigarutseho ku munsi weje tuvuga ko umuhuza hagati y'u Rwanda na Congo kubera ibibazo by'umutekano muke mu burasirazuba bwa Congo byanakuriye n'umwuka mubi hagati y'ibihugu byombi aho Repubulika ya Demokarasi ya Congo ishinja u Rwanda kuba rushyigikira umutwe wa M23 u Rwanda rukabihakana narwo rugashinja Congo ko nayo ikorana n'umutwe witwaje intwaro wasize urimo na bamwe base bahiye ku Rwanda 1994 wa FDLR ubwo rero nyuma yuko yaravuye mu Rwanda n'ubundi Joao Lorenzo yari yabonanye n'ubundi na Perezida Kagame ano mu minsi ishize bari bavuganye no kuri telefone n'aba bayobozi b'ibihugu byombi ndetse mbere yaho gato na abaminisitiri b'ububanyi n'amahanga ambasaderi Olivier Nduhungirehe w'u Rwanda ndetse na Wagner wa Congo nawe yari yagiriye uruzinduko muri Angola baragirana ibiganiro ndetse na perezida wa Angola ku munsi w'ejo rero yaravuye i Kigali yari yitezwe n'ubundi Kinshasa twaravugaga tuti niki baraza kuganira kuri ya masezerano y'agahenge bari bamaze kumvikana ndetse n'ibindi bashobora kuba bakomoza ku bibazo byo muri Congo biganisha n'ubundi kugushaka amahoro nicyo kintu muri muntu wese yibazaga ngo baraza kuba baganira iki na Kisekedi n'ubundi nta kintu gishyashya intambara muri Congo imaze imyaka 30 abantu ni
aba ni abantu ni ibintu bigenda bihinduka amazina ahinduka iki ariko ni ibintu ubona ko maze igihe kandi ukabona Lorenza nawe ntabwo yikoresha yashyizweho na African Union wakumva n'amagambo yawe president wa America aba ministre cyangwa umunyamabanga urushinzwe ubanye n'amahanga buri ushinzwe ubutasi wese avuga ati ibibazo by'u Rwanda kuko urushinzwe ubutasi yigeze kubwira abo bantu mu nteko ati ntimugati ibi ngibi byo twabifatiye umwanzuro ati twabirekeye Rwanda Lorenzo n'ugomba kubyitaho ngo rero Lorenzo yavuye mu Rwanda amaze kubona na president Kagame yari yaje mu muhango wirahira president Kagame mwakira mu biro bye nababwiye ko yaje ari we muntu wari ufite icyubahiro kirenze mu bantu bose bitabiriye no muhango ko yakiriwe na ministre w'intebe no wari ministre w'intebe icyo gihe Edouard Ngirente nyuma yakirwa na Ngirente ku kibuga cy'indege avayo abona na president Kagame avayo ajya i Kinshasa kubona na Tshisekedi nyuma rero yatangaje nubwo ibintu batangaje ku biro bya president nta ntuza irimo nta kintu kidasanzwe kirimo nta detail ahubwo zirimo kuko yavuze ngo nazanye plan na ya president Kagame na na ya i Kinshasa yego byo kuba haboneka amahoro aganisha ku mahoro arambye ariko biri kubiye muri uwo mushinga ntibitangazwe nibyabo ikindi cyavuzwe nuko mu minsi iri imbere n'ubundi aba ba ministri n'abanye n'amahanga bagomba guhurira nanone Rwanda ukaganira kuri uwo mushinga yavuze ngo uwo mushinga uratangira kuganirwaho mu gihe cyavuze urwego rwa ba ministri ubanye n'amahanga mu gihe cyavuze basiko urero ba ministri ubanye n'amahanga n'abashinzwe ubutasi muri bihugu byombi ariko babanza kuganira kuri iyi mishinga ubwo rero ariko ejo muri press conference Kinshasa ntabwo yigeze ayikora ikigano n'abanyamakuru abagabo babiri ntabwo bayigiyemo Tshisekedi na Lorenzo ubwo bohereje ba ministri b'ubanye n'amahanga yego ministri b'ubanye n'amahanga bangura umunyamakuru aramubaza ati se ibyo muba muganira kuri raporo zawe ni n'izindi zigaragaza ko u Rwanda rufite abasirikare muri Congo uti mwabiganiriyeho mu Rwanda murubwira kubakurayo abisubiza mu buryo bwa diplomasi ati urabona nyine turi kuganira uburyo amahoro yagaruka mu buryo burambye ati tuganira ku ngingo nyinshi zitandukanye ariko yanga kuba mu magambo ye yerura ko u Rwanda rufite abasirikare muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo nubwo abanyamakuru ari byo bashaka ko abasubiza ngo rero ntugutegereza tukareba ibindi biganiro bihari gusa muri Kongo amakuru ahari nuko bamwe barashima agahenge abandi bati nta gahenge gahari ariko na Tshisekedi aragashima na waragashima ubwo gahenge yagashimye kandi barwana nyine nicyo kibazo bararwana umunsi bararwana erega twebwe iki twebwe ukiretseho ni buri umunye politike nge nabwo ni umunye politike urumva ngo iyo bavuze gahenge gye cyo numva umuntu uvuga ndende so umuturage kandi wazarendo na nabo na 23 umuturage uhungabana nayo byo ntagikorwa cyangizwa nta isasu nayo byo kuvuga gushima Tshisekedi Tshisekedi yashima hagendewe kubyo yumvikanye n'urundi ruhande yego ukabona yuko n'ubundi bijyanye na gahenge wende bwo ntiwavuga ko wenda bikirimo impuza nk'uko byari bimeze mu minsi ishize ariko n'ubundi gahenge ntikare ukabaho ijana ku ijana wenda aho kaba gahari ahubwo umuntu yashima yashima akora ko wenda biri mu nzira nzima si ibyo gusa rero muri Congo kubera yuko Sama Lukonde wahoze ari ministri w'intebe yakaba yaratorewe kuyobora Sena akaba rero nubundi yari mu bari bahanganye kugira ngo reko uyu mwanya nubundi yawe gukana iyo akaba yari nagize n'ubwiganze bw'amajwi ugeranyije n'uwo bari bahanganye amajwi yagize yatuwe na Jonas Mukamba yagize amajwi 9 mu gihe Jean Samaru Konde yagize 88 ye iki cyari kibazo muri Rio Sacre muri rya huriro ry'abashyigikiye Tshisekedi bari batanze kandidatire ari benshi uri gukana wa mugabo mukuru wa Tshisekedi nawe yari yayitanze haza kubibazo ubona amatora yatirijwe tariki 10 ariko kubera kukavuyo karimo Tshisekedi ategeka kuba babisubitsa gatoya araje aravuga ati rero nkanje nka president twese tu muri Rio Sacre ni nge mushyigiki ati kandidatire tugomba gushyigikira ni imwe ni ya Jean Sama Lukonde ati ni ministre w'intebe twakoranye neza mureke ari buza nta ntuza nshaka polemike zo kuvuga ngo nazanye umukuru wanjye nagize ne birangira rero Sama Lukonde ari butorewe kuyobora iyi nteko gusa uyu mutwe uri hejuru cyangwa apa chamber harimo abandi bantu bahawe inchingano harimo n'umuntu wo mutavuga rumwe n'ubutegetsi wo kwa ministre wa ministre w'ubutabera nawe akaba yahawe umwanya nawe yahawe umwanya muri mu buyobozi bwa Sena bwo kuvuga ngo inzego rero muri Repubulika Demokarasi ya Kongo ziruzuye kuri Tshisekedi ingoma ye y'imanda nibwo agiye gukora ibikorwa ku nzego zose ubu ngubu ziruzuye akaba yavuze ko n'ubundi bikorwa bagomba gukora n'ubundi ari gushyigikira umurongo w'umukuru w'igihugu ndetse no kugira umutwe wa Sena ko ku mutwe ukora ugenzura n'ibikorwa bya guverinoma urumva ubu ibyo njamvuga Tshisekedi ubutegetsi nawe arabufite hano mu biganza yazanye uyu nguyu Jean Sama Lukonde ni umuntu we yego yari ministre w'intebe babanye neza amuvana muri coalition
oya kigihe basenya koalisiyo ya Kabila gifata ubutegetsi babasama rukonde babaye abambere bamwiyunzeho yego ubu ni umuntu we uyoboye sena azana uwitwa Vital Kamerhe uko Vital Kamerhe yagiye ku butegetsi abanza kumufunga w'umushinjo kuri 1,000,000 kizaramufungura rarangira abona ama imbaraga influence afite muri Kivu zombi aravuga ati umuntu nta mpamvu yo kumwitesha aramugarura kuko ubundi Vital Kamerhe bamwita urukwavu bakame yego ajyaho politiki aramugarura ni mudanganyifu umuhanakazi gakomeye cyane arangije aravuga ati ariko amuha kuba ministre w'intebe wungirije ariko muri manda ya kabura mwe ati wowe vamo hano yego ahubwo ajya kuyobora inteko kuko wigeze kuyiyobora mbere ku bwa Kabila urayizi uzi ibintu biberamo uziyo pfuye na Kabila icyo gihe oya bapfuye urwanda nabwo ibibazo by'u Rwanda icyo gihe Vital Kamerhe ayobora ayobora inteko ya Kongo Kongo yasinyanye amasezeranyo n'u Rwanda yasinyanye amasezeranyo n'u Rwanda yo gufatanya muri operasiyo zo kurwanya FDLR yego uyu ngo yahita hagoroka ati no ntabwo mbyemeza Rumva rero ni ikibazo arongera mbwira ati rero subira muri iriya nteko ugende amasezerano ibintu muzajya mutora ujye ubimbere iyo unde bere abafashe kwiburyo abafashe ministri wari ushinzwe ibintu bya planification w'umudamu nta muntu umuzi ntaki aramufashe amugize ministri w'intebe urumva ko zanze go zose zikomeye arazifite arazifite rero gushaka no guhindura itegeko nchinga kugira ngo ariwe ujye gushyiriraho aba guverineri yego byo sinzi niba bizamukora rero mpamvu rero nkubwira ngo ubutegetsi sanaho amaze kubufata urumva niri ya manda ya mbere yaramwigishije abona ku bintu bikorwa nawe n'igiye cyiza none cyo kumenya izo nzira zose no gutangira kuharura inzira zigiye kirambye yego tuve mu Rwanda muri Kongo hubwo tuve muri Kongo mu Rwanda twavuye kare reka tunyure byo tukavugana ariko byari bifite aho bihuriye n'u Rwanda n'u Rwanda reka noneho ahubwo tube twakwerekeza n'ubundi mu majyepfo y'u Rwanda kwa mugani nk'uko warubivuze yego tujye mu Burundi ibintu by'u Burundi rero bimaze kuba byinshi sinzi no buru basome rino inkuru ku buryo bayumva inkuru nkaye banyuriramo gato bakumva se uko byifashe mu Burundi nishaka rero Frodebu ritavuga rumwe n'ubutegetsi bw'u Burundi rivuga ko rwose muri iki gihe risumbirijwe no kwibwa amabendera yaryo ngo akomeje kurigiswa ariko ubutegetsi kibabaje nuko bukomeje kugenda bubirebera ntibugire icyo bubikoraho abo mwishyaka rero Sohwanya Frodebu barimo baratabaza umuhisi n'umugenzi bavuga ko ngo bari kwibwa amabendera ishyaka riri ku butegetsi ariko ryo ntirigire icyo ribivugaho ndetse ngo mu cyumweru kimwe akamaze kwibwa amabendera menshi mu ntara zitandukanye hirya no hino mu gihugu bakaba bavuga bati se birimo guterwa n'iki kw'amadrapo yacu akomeje kubura Afrika rero na politiki idrapo naryo ndyabaye kibazo bazashobore bagarure ubwami ibintu bigira inzira none se ubwami bwagiraga n'uko zikiranga muri politiki Sarwanya Frodebu iragira ngo CNDD-FDD igirira impuhwe cyangwa igirira impuhwe ayari imanza z'abana ubona zigize urumva hari oya kwibwa icyo ni icyaha yego ariko nakwiye kubirwa n'uvuga ati abantu bayiba naba ngaba cyangwa iperereza ntirikorwa turasaba ko hakorwa iperereza turasaba ko wenda hakorwa iperereza kugira ngo abantu bakomeje kugenda biba amadrapo hirya no hino mu gihugu yirishyaka bakavuga ko banabihuza no kuba amatora ari hafi muri kira gihugu cy'u Burundi n'ubundi bakavuga bati se ibi ni ibiki ko hirya no hino mu gihugu bakomeje kugenda batwiba muri kuno kwezi hirya no hino mu gihugu baragenda biba bakavuga ko naho bahirutse kwiba mu ntangiriro zo ku kwezi hawo zakorera n'ubundi n'iri shyaka riri ku butegetsi kabona yuko n'ubundi uraririra oyi nubwo sinzi muri politiki ari matirite niba ari iki umuntu yumva ko undi yamugirira impuhwe cyangwa yamukunda agira gute ubundi ishyaka ubundi ryagombye kuba rikora ibikorwa abaturage bakagira bakayoboka oya nuwo nuwo muhanganye ubu ngubu uri ku butegetsi wowe ukwiye kumwereka ibintu yego wowe biri muri intuza zawe ariko ntabwo cyangwa se imigabo n'imigabo avantage zawe ariko ntabwo ari ukuvuga ngo banye ibye ngo gutangira iyi muwe ngucungire ngundebere kandi nawe uri ishyaka kandi n'umuturage nk'abandi nawe kubona ko mu Burundi rero haracyari utubazo twinshi abantu bacyumva ko niba muri politike umuntu ngo akwiye kubakunda umuntu akwiye kugira kasi ngo muri politike ko umuntu agukunda wowe ukora ibikorwa umuntu akwemere abone ko ukazi ubundi by'amashyaka bamugane nk'uko warubivuze ntabwo biri no mu muco w'abanyafurika ariko igihe bamaze babiharanira kuva muri 1960 bona bitaratanga umusaruro ariko nanone cyane bafite amashyaka yo kujijisha urebye kudeta zagiye ziba mu gihugu cy'u Burundi ukareba no gutegetse bwaherekanyijwe mu mahoro naho bwabagari intambara yabaye
usanga nanone hakirimo urugendo banye byingwe idarapo ngo bagize gute urumva wari muwe bakuye kukugirira sibyo gusa mu Burundi rero wenda biri kuvugwa yo mu gihugu cy'u Burundi kora ko president w'igihugu cy'u Burundi General Evariste Ndayishimiye yifatiye kugahanga bagereranya amadolari n'amarundi ndetse aburira ngo amashitani yatumye petroli ibura mu gihugu yabisa amashitani avuga te amashitani rwose akayo kagomba gushoboka ya politike nibyo barangiye naho nyambi amashitani ari politike asukibaza amashitani bara amashitani yasengye yakagenda kunyambona senga cyane cyo kivugo cyatejwe imbere no gusenga wigeze ubona nta nakimbwa bundi se president wasenze kuri rwego we bona ari babona papa arinzwe no mwasengesho turaje tugera kuri Israel papa se nuzuye ko afite igisirikare hari akintu ndi ndiyo mubwira cy'amasengesho se ubizana eh hari ibintu ubundi ati kindayishimiye ariko hano ho turi kumwe ibintu byo kugereranya amafaranga gusa idolari ifatwa nka France yisi n'igipimo France y'amafaranga yisi nubwo yavuze ngo ntago ngo mashyira ku munzani ngo bapime ariko harahutahuza ko urebye ibintu byinjira mu gihugu biba byaguzwe mu idolari byagera mu gihugu bikongera bigasubira muri rya faranga ry'igihugu cyo gihabamo nanone kugereranya kugira ngo umucuruzi uko yaranguye nuko agiye gucuruza areba na politique y'imbere mu gihugu politique y'imbere mu gihugu nko mu Rwanda yego nko mu Rwanda ntiwemerewe gukodesha inzu mu madolari ntiwemerewe no, no, ariko nubwo ubona ko yubahirizwa ryabyo rwa nibyo nangiye kuvuga ubu ngubu mu nzu zikodeshwa apartments ndetse n'inzu z'ubucuruzi nyinshi zikodeshwa mu madolari kora ku idolari irazamuka umunsi ku munsi mu gifaranga ryacu rushona ryo kugenda ritagaciro ariko tegeko nabo rirye nabo ibwo mu itegeko yego ariko urumva nanone itegeko rihari nanone ridashyirwa mu bikorwa nanone bari ikibazo ritubahirizwa ariko nanone ubugenzuzi bwagombye kuba bukorwa nanone atari gushyira amategeko gusa kwereko henshi harazwi nawe harazi bakodesha rwose mu madolari weshya no ka urubanda ngo rwose hano na madolari angahe angahe ya oya biriya ubyo bitandukanye cyobora kuvuga ngo inzu yanjye ikodeshwa amadolari 5000 yego ariko ntunyishyure mu madolari ukareba gaciro k'idolari akaba ari umwishyura bo mu Rwanda icyo banga ni ukuzana amadolari ugiye kwishyura cyangwa kwishyurwa yego president Ndayishimiye rero ati president Ndayishimiye w'urundi rero Evariste Ndayishimiye yabujije abarundi kuvuga ko ifaranga ryabo ryatakaje agaciro kuko ngo baba barituka anyomoza bavuga ko ibikomoka kuri peteroli byabuze mu gihugu cyabo n'ese birahari ntabihari kuko yavuze yuko nibyo batumije ngo kurayo yego mu gihugu cyabo ngo ndetse yibasira n'abakomeje n'abakomeye ngo batuma amadolari abura mu gihugu ngo bakayagiye kuyabitsa hirya no hino mu mabanki bafite hirya mu bihugu bindi bitara ari Burundi atarondoye yabigarutse rero kuri uyu wa mbere cya 12 kana 2024 ubwo yagiranaga ikiganiro n'abanyamakuru ku nyuma y'uko usoza ingendo zitandukanye yagiriraga hirya no hino mu gihugu yavuze ko bidakwiye kugereranya ifaranga ry'u Burundi nande mpuzamahanga kuko ngo mu gihugu cyabo ngo ho ryihagije abantu bari rubanyumve neza icyo navugaga cyo kutagereranya idolari ni reference pe unité principale kumuvuga metero kumuvuga kilograma kumuvuga litiro unité principale kuko ku isoko mpuzamahanga ni idolari ni rero ni poundi ni yen ritangiye kuza mu ifaranga ry'abashinwa niyo mafaranga akoreshwa cyane ariko cyo mvuga kugereranya amafaranga Ndayishimiye ati mugende mubaze hano mu karere ahantu hose ubuzima bwose burahenze atahantu ubuzima bworoshye ati ni hano Burundi atufite 2020 ahantu rya neza ni hano Burundi harya buri ya 2020 by'amarundi mu Rwanda si 10 hafi aho ngaho 2020 by'amarundi ni hafi 10 naga 10 byuzuye byaba ari 9 muri 100 ibyo ababwira abarundi abarundi bakwiye kubyumva muri context y'u Burundi wari gufite amafaranga y'amarundi uri Burundi urajye kuyashyira mu madolari Rwanda n'iki wabishijweho nayo mu Burundi ufite yego mu Rwanda ufite amanyarwanda urajye kuyagereranya n'ama kwaca urajye kuyagereranya n'ama peso urajye kuyagereranya n'andi mafaranga yose mpuza amahanga yo hirya yo hino ku isi muri karitsiye n'ujya kwishyura urishyura mu marundi cyangwa amanyarwanda kuko yavugaga hano ngo niba avoka mu Burundi gura amafaranga 200 mu gihe muri Amerika ushora kwigura amadolari 5 ngo none ubwo urumva ngo ahihendutse ni he rero ndiyo kosa ari kugoma none se ubwo kuki nawe ari kugereranya ari kubuza kugereranya kandi nawe akajya kugereranya ariko none ikindi hari abayirengagije nanone umuntu yavuga nuko nanone ishora kubigurwa 200 mu Burundi uri wa madolari 5 bimworohera kuba yayabona kuko we arakora bikoroha cyangwa bira 20 yavugaga by'amarundi kubibona bigoye kuruta wawe ndukorera idolari nta hano namwe kuyabona byoroshye wa muntu kurebye nk'uhembwa ku isaha imwe amadolari 14 uri kuvuga muri Amerika hano hose ifaranga riravuna shaka ariko se hano mu Burundi wahembwa ku isaha hano hose amafaranga aravuna aravuna ariko none uburyo bwo gukora ushobora kuba none ukora naho yakorera kandi ufite imbaraga zo gukora
Ese ubundi wajya kugeranya na Amerika nanone? Oya, na nibyo ari kuvuga nanone ngo ngiragura 5 ngo handi 200. Oya, babwira abaturage bagomba kubarira ubuzima bwawo mu Burundi. Urajya kububarira hanze gute? Yego. Urumva rero babona yuko rero idolari rimwe nubundi riravunja. Kandi ikindi ejo bundi yavuze ko yavumbuye ahantu bari barahisha amabuye y'agaciro naye ajyane hanze ayo madolari nayo yinjira mu gihugu. Niyo niko nabivuga. Nibo barundi bamubwira ati amadolari turayakeneye ariko twarayabuze. Ko ni ikibazo gikomeye. Barane y'amadolari yabuze. Yego, idolari rimwe riravunja amarundi ubu ngubu 2,880. Sibyo no kuba ari ikibazo ku baturage, buriya kiba ari ikibazo ku gihugu. Nubwo izavu y'umutungo. Kandi ubikwa gutyo. Ubikwa mu madolari. Ariko noneho ikibazo kiba kirimo ni uko we ntabwo nari numva avuga ko Burundi bufite ikibazo gikomeye ibintu byose aba yabyoroheje. Ni perezida yacine y'abaturage. Ariko noneho hari aho usanga noneho ibyo uri kuvuga bitandukanye na reality igaragara, kuko hari ibyo arimo kuvuga ngo peteroli n'iki wasanga hasi biba bitandukanye gute. None se ko ari kuvuga ko peteroli mu gihugu ihari kandi akavuga ko yabatumije itaragira mu gihugu. Urabona president w'Inteko Ishinga Amategeko si bakazi ngo babuze lisansi? Oya, ntabwo ministre rase bakazi ngo babuze lisansi. Oya, we ntiyayibura president w'ishyaka. Yo, ne urumva ntiyayibura. Yavuze kuri ngo igihugu ngo cyishyura miliyoni 30 z'amadolari ku kwezi kigura peteroli, kandi ngo buri mezi 3 peteroli yinjira mu Burundi, agaragaza ko ngo yinjira mu gihugu ibaye ngo ikoreshejwe neza ngo nta kibazo cyaba mu gihugu cy'u Burundi. Ariko hano Burundi bagaragaje ko ngo harimo abayifata bakayihisha. Yego. Harimo n'abandi bashora mari, ibyo byavuzwe na Reverier umunyamabanga w'ishyaka rero ku butegetsi, ati harimo nabo bayituma aho kugira bayijyane Burundi bakayizana mu Rwanda kuyigurishayo. Yego. Urumva ibibazo by'i Burundi, ariko hakazamo n'ikindi kibazo cyagiye kivugwa ko abari bafite isoko ryo kuyinjizamo bayinjizagamo mbere baryambuwe bihabwa abandi. Urumva ashobora no kuba harimo guhangana ko bashaka isoko ry'abacuruzi. Oya, ntabwo ari mu bacuruzi abashaka kuzana peteroli se abatanga isoko shaje abatanga isoko n'abacuruzi. Ariko urumva icyo gihe barimo bose baba barimo kugenda mu murongo umwe, kuko yanavuze yuko ngo nanone hari ibyo yavuze ko ngo Abarundi basabwaga kwishyura peteroli mu ntoki mu buryo bwa kashi, ngo nyamara kandi ngo ubwo buryo ngo bwo kwishyura buhombye igihugu cyabo ngo amafaranga 36%. Kandi mu Burundi nabo kashirese bakomeje kuyimika. Yego, Abarundi bagomba kubimenya, nabo bazahora ni kuko bo nibwo bagitangira. Yego. Buri ibi bintu barimo u Rwanda rwari rubirimo 95, 96. Yego. Twari rwose ko rwihuse kuva mu tubazo nk'utu ngo tuvuga ko bitandukanye n'abandi ashobora kubana kibazo arakizi ariko kikamara imyaka 10. Yego, yanibasiye rero abandi bakomeye mu gihugu, yavuze ko rwose ngo aribo batuma amadolari abura mu gihugu. Ku kibazo cy'ibura ry'amadolari, Ndayishimiye yavuze ko ngo abantu batuma idolari ngo ribura muri banki inkuru y'igihugu, ngo harimo abakomeye yise ibigabo ngo bigendera muri za JP, ngo ni ibigabo bikize ngo bigendera muri za JP, ariko ngo amafaranga nibyo bigenda bikayahunika hirya no hino. Ngo ayo madolari mwumva ngo twarayabuze, abayatoba turabazi, ndababwira ukuri hano harimo, ariko siko tudafata ngo bafunge ntibabazi. Ngo ndababwiza ukuri ngo hano barimo ngo ni abanyabwenge, ngo amadolari murariya mabandi yuzuye ngo kubera iki bayajyana ku isoko ry'umukara? Ubwo rya soko ry'umukara rya nibita black market mu ndimi z'amahanga, cyo bita isoko ry'umukara ni ibintu bitemewe. Yego, amadolari rero ava hanze ngo bayashyira ku makonti yabo yo hanze. Urumva rero niba bazi bakaba kuri binyuranyije n'amategeko, kuki atabafata byibuze ngo bire n'abandi akarorero nk'uko bakunda kubivuga mu Kirundi? Mbese ko yigeze gufunga abantu bakanabafata byanakurikiye ifungwa rya Bunyoni, igihe yahinduraga amafaranga ngo barayafite ngo bayashyize mu nzu ngo yarabuze ku madolari, nubwo yabafashe niba baza akazi, kuko yaravuze ati njyewe natanze igihe wari abantu batinyaga ngo nkajya kubareba abandi bakampamagara nabo amadolari, nabo ikibazo niba amadolari ahari nagikemure. Ariko nyine ibingibi bigaragaza ukitwa power kimwe twavugaga kwa Tshisekedi. Yego. Ndayishimiye ntabwo aragufata neza. Ntabwo igihugu by'amaboko wavugaga ntabwo arayagira. Ubutegetsi ntabwo aragufata neza, avuga ngo abantu bose bafite andakuru. Arimo aravuga ngo hano dufite abantu ngo bakoreshwa n'amashitani, ngo bagatobanga, ngo bari hano, ngo kandi ngo ntimugire ngo ni batoya, ngo ni ibigabo bigendera mu majipe z'amashitani. Rero ushobora kuvuga kugira ngo ni amashitani y'ikuzimu. Ni abantu yageranyije bakora ibibi, yageranyije ibindi bikorwa byabo bya Sekibi, cyangwa bakoreshwa n'abanzi b'igihugu, cyangwa bakoreshwa na Sekibi. Ni abasengera, ni basenga rero, ariko ntabwo icyo amasengesho azafata. Barabasengera ko bakemura ibibazo muri Afurika. Rero ikindi kivugwa ni uko ya ndwara se ndwara y'ubushita
Monkeypox. Umuryango urwanya indwara muri Afrika bawita Africa CDC bavuze ngo bihugu byose bigomba kubifata nk'ikibazo gikomeye cyane. Anabonye n'ishami ry'umuryango w'imbere yita ku buzima w'OMS ririmo mu biganiro ngo rero kubaye bafata iyi monkeypox nk'icyorezo kugira ngo bidakomezwa gukerenzwa n'ibihugu bimwe na bimwe byo ku mugabane wa Afrika. Ibihugu bimwe na bimwe rero bimaze kugaragara ko byamaze kugeramo ariko igihugu yogoshe cyane imibare igaragara ari myinshi cyane ni igihugu cy'igituranya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Kuki kigihugu ariko gikunda kwibasirwa cyane n'indwara. Hafi ibihumbi 13 abarenga ibihumbi 13,700 bamaze kwandura iyi ndwara ikaba imaze guhitana abarenga 150,000. 150,000 barapfuye muri Kongo muri 13,700. Iyi ndwara ya monkeypox indwara ya monkeypox ntabwo bayitangaje nk'icyorezo. Oya ntiratangazwa nk'icyorezo ahubwo bari mu nzira yo kureba niba koko ita Africa CDC yasabye ibihugu kubifata nk'ibintu biri serious. Yego. Igashyiraho ingamba ikagitanga na raporo umunsi ku munsi. Kugira ngo barebe uko imibare ihagaze abandura abo igihitana abe hafatwa n'ingamba zo buryo bwo kwirinda ndetse n'ubwirinzi buhuriweho n'ibihugu bitandukanye muri Afrika. Ariko umuntu akibaza South Africa, Kenya n'u Rwanda urumva ko ahangaha mu karere k'ibiyaga bigari urumva ko ariko kugarishwe kuba ikibazo rwose hano mu Rwanda naho murabizi bimaze kuba byinshi nubwo ministre yarutse kubwira abantu ati nta gikuba cyacitse. Yego. Ariko niba Africa CDC imaze kubona ko bigoye ndetse na OMS yarabibonye. Ni indwara rero abantu mukwiye kumenya yandurira mu matemba buze kimwe nuko zira za Ebola za COVID zanduraga kandi yandurira mu mubonano mpuzabitsina. Yego. Ushobora gukora contact umuntu uruhu ku rundi mwegeranye akayikwanduza. No kuvugana kumwe amatemba buze ava mu kanwa kundi ashobora kugera mu kanwa. Urumva ni indwara nayo ibuza abantu kuba bakwegerana. Bakwegerana cyane. Yego. Urumva ko rero n'abanyarwanda namwe mutangire mufata ingamba ku giti cyanyu kuko ngira ngo mwarayibonye ni indwara ni virus kandi ugereranyije n'izindi ndwara wenda tuyegeranyije n'icyorezo giheruka cya COVID-19. COVID-19 hano umuntu yararwaraga agakaremba kanapfa ariko ku mubiri nta kintu umenyetso wonaga wenda kidasanzwe kigaragaza ko agize. Ariko nk'ingi ya monkeypox rero uyibonye n'umuntu urwaye ubushita kuno ku mubiri abameze nk'urwaye bihara bimwe bya kera yashitaguritse umubiri wose afite ibisebe umubiri wose ubona ko ari indwara ubwabyo no kureba iyo shusho ubona ko ari ishusho ibishye kuyibona. Umuntu rero yakagombye kuba yakwirinda ariko umuntu akibaza nanone kuki izi ndwara buri gihe usanga zi mu burasirazuba nyine izi ndwara zikomoka mu karere ku biyaga bigari izi ni virusi zitangwa n'inyamaswa bareba rero contact y'ahantu dutuye ishyamba rya Congo Free Equatorial ukabona ko ya birira ikiri ko nyine twebwe turi ahantu hakiri ubusobe rw'ibinyabuzima ni ikintu cyo kwishimira cyiza cyane ariko byo nafite ingaruka zabyo zindi ku mibereho ya muntu. Ubwo rero urwaye ugira umuriro mwinshi cyane uribwa umuraribwa urababara ariko cyo nababwiraga ni virusi nta muti igira niyo mpamvu rero ubu n'urukingo n'uko ukwiye bashobora kuba barukora ariko narwo ntiru bashobora kuba bigira ariko cyabantu bagomba kumenya ikintu kitagira umuti kuvuga ngo bavura ikitwa ibimenyetso nubwo muriro bavura yego nibyo biki byose bundi bagapima kare bakwesizamo kuvuga ngo ariko iyo ukize ntago birabihera bigenda burundu usigara wo urwana no kurwana nabirabera ko bigenda bitewe n'umubiri wawe n'impamvu rero abantu gusa neza nicyo kintu cya mbere ukwiye kwirinda iyi ndwara kujya ahantu hari abantu benshi imibonano mpuzabitsina na buri hantu n'ukuntu yandura vuba urebye n'umuntu uyirwaye ukuntu aba agomba kwitabwaho nanone by'umwihariko kandi mu Rwanda hari mu abantu mwe mubimenye bari ku buryo utari gutekereza rwose. Yego. Ubwo rero tukiri ku by'indwara ishami ry'umuryango w'abibumbye ryita ku buzima OMS riti ko muri Congo dushobora kuba twabonyeyo indi virusi ya Ebola mu ntara ya Bawele ni imwe mu ntara zigize Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Hari Howele na Bawele. Muri Howele muri Bawele rero bashobora kuba bahabonye COVID bashobora kuba bahabonye icyorezo cya Ebola. Kuva kuri iki cyumweru rero nibwo ishami ry'umuryango w'umwe ryita ku buzima ryatangiye nyine gusuzuma ibimenyetso by'abantu bari bagiye babona bakekwaho kwandura iyi ndwara n'ubundi ya Ebola bakavuga ko rero bari gutanga impuruza barebe koko ibimenyetso bari kubona yaba Ebola yongeye kwigaragaza muri Congo. Muri Congo Ebola niho itangirira, monkeypox
ugakurikiza ibibazo bisanzwe. Muri Bawere na Grawere n'intara kera bazitaga za Orientale bazitaga kuba bari mazina ni mashyashya muri Congo. Intara ziri hafi cyangwa ziri hafi n'ahantu M23 imaze kuba hari hafi na za Ishasha. Kuko abasesenguzi bavuga ko mu gihe yaba ikomeje kwa avansa intambara intara zakurikiraho mu gufatwa izi ngizi. Yego. Ngo rero kandi amakuru akavuga ko mu gihe Congo ahantu barwanirwa haba hatangajwe icyorezo cya Ebola. Ubona ahangaha niho haba hari intumbi. Haba hari umuti. Kugira ngo intambara ihagarare. Cyangwa ikomeze. Kuvuga ngo abantu barwana babwiye ko hari Ebola. Bashobora guhitamo guhagarika intambara. By'igihe gito kugira ngo nabo bakize amagara yabo ze. Congo biciyemo kabiri. Ego. Nonese ari wava ahantu itari ajya hwiri. Oya. Nonese ari wakwemera kwiva agava hwiri ajya hwiri. Ntiwakwemera no kujya kuyishoramo. Urumva n'impande zihanganye wa mugani zishobora guferina aho zigeze mu rwego rwo kwirinda yuko hagira n'ubundi akavuga ati noneho njye kwicwa n'indwara kandi narindi ku rugamba. Kubona yuko rero izi ndwara nazo z'ibyorezo ku mugani wa Afurika zikomeje kugenda ziyongera ariko nanone ubwo ngubwo ziratanga n'impuruza ku bwirinzi. Nubwo ishami ry'umuryango w'abibumbye ryita ku buzima riba rivuga gusa ariko nanone ibikorwa si byinshi ugereranyije n'amagambo avugwa. Ikindi rero kivugwa uwita Antonio Guterres umunyamabanga uhoraho w'umuryango w'abibumbye nawe yongeye kuri koroza ati ibi bintu nubwo ari byo biyoboye bya UN ndabona hari uko na Afurika tuyiryamira. Asa Afurika ikwiye umwanya uhoraho mu kanama gashinzwe umuryango mu kanama gahoraho gashinzwe umutekano umuryango w'abibumbye ku isi. Ati abantu bagiyeho muri 45 ati agenda abaho impinduka ariko ntabwo turabona impinduka za nyazo ati kuko Afurika nini yagakwiye kuba ifite undi mwanya. Ngiye ikintu nibaza ni gute ibihugu 54 bifatirwa umyanzuro na biriya bihugu barwe. Ibihugu 190 bifatirwa umwanzuro n'ibihugu 5. Ibi byose by'ibinyamuryango. Yego kuzana rero 5, 54. Ariko noza gusanga ibya Afurika nibyo birimo byinshi nanone muri uyu muryango. Muri Aziya, Aziya ibiciyemo inshuro 3. Yego. 3. Aziya y'Iburasirazuba, Aziya yo hagati, na Aziya y'Iburengerazuba. Wareba umugabane wa Afurika wonye n'ubwawo. Aziya uhagarariwe nandi? Uhagarariwe n'Ubushinwa. Yego. Ubushinwa n'igice kimwe cy'Uburusiya ku Burusiya bava ku migabane ibiri. Yego. Ariko buri Uburusiya atari. Ni ukuvuga ngo Afurika barayisabira umwanya, Ubushinwa bwari bwagaragaje ko iki cyemezo buzagishyigikira, n'Uburusiya bute tuzabishyigikira, n'inama muri Afurika ziraba ziti ibyo bintu turabishaka. Na mugabe bigeze kubisaba ari muri African Union. Ariko icyo bisaba kugira ngo habonemo umwanya ni uko habamo amavugurura kandi ayo mavugurura yemezwa n'ibyo bihugu 5 bifitemo veto. Ibyo bihugu 5 rero ntabwo byatora iryo tegeko kuko 5 kuko bisaba ko bitora ari 5. Kabe no gucika intege kwabyo muri bya myanzuro byajyaga bifata kora ko byabibonye andi majwi ashobora kuzajya tora ibitekerezo bitandukanye n'ibyo bifuza. Ariko mu gihe baba bicaye bagafata umwanzuro ko bajya gukora amavugurura nk'ayo ngayo ntabwo cyaba kicyitwa UN, United Nations. Yego. Bacyahita gihindura isura kigahindura n'izina kigahindura kuko n'imikorere yabigiye guhindura. Ariko urumva ni nacyo umunyafurika yakwifuje n'ubundi byavuzwe kuva kera si ubwa mbere byabivuzwe. Ariko noneho uyu nguyu umwera niba atangiye nawe kubibona avuga ati ikintu nyoboye wa mugani hari uko mbona ibintu bitameze neza akwiye amavugurura. Basebuja rero bashobora kuba bamuhindura ahubwo kugira ngo akomeze kugera. Abazungu bigeze kugira ngo Museveni mureka kubugundira uzeto guha uno mwana. Arya arababwira ngo ngiye mvuye ku president nze kuba umugaragu wa. Banye. Tujaruta kubigaranye he turayatuhura tukubaha. Nkurunziza niba mwambwiye ngo nabure kureba mu hakazi keza no muri FIFA icyo gihe. Ngo kuko akunda umupira. Yego. Akemera. Urumva rero ubundi umugabane wa Afurika ubundi wakomeje kuba insina ngufi mu bintu byose. Gisigaye ni ukwiha agaciro wa mugana ugenda uvuze ngo kurutara kuyobora uko ashaka. Mugana Afurika ni ugomba kwiha agaciro mu buryo bushoboka ubwo aribwo bwose kugira ngo ibintu nk'ibi ngibi nyine bizahagarare. Ariko si vuba. Uyu Guterres aravuga ngo ntabwo byumvikana ukuntu Afurika niyo ifite 28% yabonye umuryango ba UN. Cyane nakubwiraga nyine. Atari uko ukazana 20% ntabwo badafite ijambo muri ibi bintu. Ati rero ibi bintu bikwiye guhinduka ariko ngo nyine nawe ntashaka. Uyu ni umukozi ntago ari ushyira mu bikorwa. Ati Afurika ifite n'akamaro sibyo kuba ifitemo abanyamuryango benshi ati 20% abantu bajya kugarura amahoro muri ku isi yose ati ni abanyafurika. Ahubwo si ubundi ni hari kangahe muri ya muzu usanga harimo abera. Usanga n'ubundi abanyafurika bari benshi. Hari umwe ujya ku rugamba umve ukuntu nabo ubwabo bamugani baturuha. Nta muntu wabo wajyana ku rugamba muri bya bihugu 5 bavuze ntangabo batanga aya none se kugira abo baratanga bashinzwe bashinzwe baba bariyo
Shinwa bariyo no muri Kongo bariyo. Muri Kongo bariyo munyine kushakira imari bazajya hanga tariki. Ariko nanone ugasanga ugushyirwaho ku uyu muryango ni ibihugu bine bya Afrika byabigize mu ruhare ni Egypt, Liberia, Ethiopia na Afrika y'Epfo. Kandi ibyo bihugu ubu ngubu birebye uko bihagaze uyu munsi. Egypt yigeze kugira uwitwa Boutros Ghali yarayoboye. Yayoboye African. Yayoboye Nuza UN ariko se ntihariho muri mbere gato 94. Na Kofi Annan nawe abo bose bagiye bayiyobora. Ubwo rero bati ibi bintu bikwiye guhinduka. Atiki ati ibintu ugomba guhinduka rwose kandi bakaba babishyiramo imbaraga mu bikemerwa. Iyo nama afasha Afrika kuba nayo yagira ijambo itegekere y'isi. Ubwo rero ku mugabane wa Afrika ni ibyo hanze yayo tugenda twirukanka hanze yayo dusatira umusozo twarase muri Tel Aviv. Tubanze muri Tel Aviv cyangwa Tel Aviv tuyisoreze ariko nta kibazo reka turi muri Tel Aviv. Muri Tel Aviv rero mu kanya abantu bo muri Hamas bari muri Gaza bateye ibisasu bagerageje gutera ibisasu bibiri Tel Aviv muri Israel. Yego. Gara ubwa mbere babigerageje pe kuva ibi bitero byo kwa karindwi zo kwa cumi bibaye ubwo Hamas yateraga. Umwaka ushize. Israel ikagenda igashimuta abantu icyabiri ikica abantu icyabiri igashimuta n'abagera muri n'abarenga 250. Mu kanya rero ni ubwa mbere Israel yarikoze kari akantu Hamas yarikoze kari akantu ko kurasayo direct ibisasu biturutse muri Gaza. Yego. Ariko kuri Israel ivuga ko nta kintu bibangamiyeho kuko yo ihise yabonye kimwe iravuga ati kingi kintu muri kiragwa mu nyanja ya Mediterane. Ni naho cyaguwe n'ubundi. Ireba n'ikindi iki kingi kiko kirasa ntibiri bukunde. Bone kigeza gihaguruka no ku butaka Gaza. Kigeza kiva no mu butaka bwa Gaza. Ibi rero bikaba bibaye nyuma y'igihe gito abanyaburayi babwiye Iran bati ibyo bintu byo kujya kwihimura mu bireke. Ariko perezida wa Iran nawe witwa Masudi abwira abanyaburayi ati ariko nk'uko mwigenga muri bihugu bifite ubusugire natwe turi igihugu gifite ubusugire dufite ubushobozi n'uburenganzira bwo kwihorera ku mwanzi wacu wa Iran. Kuva rero mu kwezi kwa cumi umwaka ushize none nk'uko wari uvuze ku itariki ya karindwi ukwezi kwa cumi abantu basaga 41,000 bamaze gupfa ku bihugu ku mpande zombi yaba Palestine ndetse na Israel ariko bapfuye benshi n'abanyapalestine kuko intambara biri muri Palestine. Yego. Kuko abamaze gupfa bagaragaza kujya ku itariki 9 z'ukwezi kwa 8 uyu mwaka bari abantu 39,677 barimo noneho muri ibyo 41,000 bapfuye kuri Israel ni 178,000. Hakaba kandi harimo abandi bagiye bapfa abanyamakuru nabo bagizweho ingaruka n'iyi ntambara kuko amaze gupfa abanyamakuru 113 barimo abanyapalestina 108 abanyayisiraheli 2 ndetse n'abandi 2 bo muri Libani. Hakaba hamaze gupfa abandi bantu 224 bakora mu mirimo y'imiryango mpuzamahanga y'ubugiraneza ndetse n'abandi 179 bakoreraga ishami ry'umuryango w'abibumbye n'ubundi gita ku munsi. Yes, uwo mwuka rero w'intambara abantu bamaze iminsi bawumva Israel iraterwa, Iran irihorera kuri Ismail Haniyeh n'undi muyobozi wa Hezbollah yishe, Iran irihorera kuri uburyo Israel ikunda gukubita Hezbollah ubiko bwawe bw'intambara, Hezbollah nayo igerageza y'ibisasu. Ariko abantu bazi ko Israel ifite uburyo bw'ubwirinzi, ifite Iron Dome, ifite uburyo bw'ubwihisho munsi y'ubutaka yacukuye ibwira abaturage bayo ati barashe mujyemo. Ese umwuka umeze gute i Tel Aviv no muri Israel hose? Reka rero twumve uyu muntu umunyarwanda utuye i Tel Aviv ahamaze igihe ni umuturage rwose atubwira ati umwuka uhari ni uyu nguyu na nyuma y'ibyo bisasu byari bimaze kuvuga. Jafari uraho? Naho neza. Tel Aviv ni amahoro? Amahoro tumeze neza turashimira Imana kabisa nta kibazo. Nari nzi ko abantu b'i Tel Aviv bari guhumeka nk'ab'i Donetsk na Luhansk bari mu ntambara ikomeye cyane mu buryo bimeze bite? Urebye twebwe ni amahoro. Nyine nta gikuba cyacitse simbiye kubibona nyine ku social media nk'uko urupfu ariko Tel Aviv hari umutekano rwose abantu bari mu kazi neza nta kibazo kibisa. Abantu ariko hano hari amakuru hanze avuga ngo Iran igiye kubatera, Hezbollah iri tayari na Hamas nayo ntirarangiza, buri munsi tubona ibisasu byarashweho, nta mwebwe nta kintu bibahungabanyaho. Rero urebye intambara ukuntu bimeze hano, intambara mbona ikaze kuri social media cyane kurusha uko yagaragara mu buzima busanzwe. Turi Tel Aviv ariko nyine nta gikuba kiba cyacitse, sibi nyine ko nyine amakuru aba ahari nyine ko kigenda gutyo, ariko mu buzima busanzwe nta gikuba kiba cyacitse rwose tumeze neza. Ubwo ba ntibwabura kuba buhari mu baturage, ariko mu buzima busanzwe nyine nta kibazo kibisa.
Nta matangazo ya leta bari menshi babwira ngo mwitwararike, nta kidasanzwe ku butegetsi bubwira abaturage, kuko nkawe abantu ukumva menye ntabwo uri umunyepolitike ngo uri umuturage usanzwe aho ngaho. Urebye nta matangazo asa naho wenda yihariye, ese nyine guhora bakubwira muri cyose kandi noneho wenda sisteme hano hari ikintu bizera cyane ni ya defense force yabo nyine barayizera cyane. Rero urebye nta matangazo yahatari, gusa nyine mubona yuko isa naho hari ikitanga ariko kitari cyinshi. None se nta bintu byo kujya mu bwihisho cyane muri ino minsi, nta byo kubuvugurura, nta byo kongera imbaraga muri Iron Domes, nta kidasanzwe. Urumva ko Uganda zimeze wenda ingengo imwe n'ibiri isano cyane, ariko nyine ibiri isano n'ibiri bisanzwe. Hano hari sisitemu ihari iyo havuze sayirensi abantu bajya kwihisha nyine nk'ibisanzwe, ariko ibyo ngibyo usibye cya gihe cya umwaka washize, muri uyu mwaka n'ibyo icumi z'ukwa karindwi zirindwi z'ukwa cumi umwaka ushize. Aha kiriya gihe nibwo byari bisa naho bikomeye, ariko ubungubu rwose ubuzima burangiyeho nk'ubu nta sayire mberuka kumva pe, kuko ngiye kwemba muri televizi hagati mu mujyi nyine hagati, ariko nta kibazo gihari kabisa. Imyigaragambyo ya magana Netanyahu yarahosheje cyangwa irakomeye? Imyigaragambyo hano ntabwo ari imyigaragambyo mu by'ukuri yamagana Netanyahu, ahubwo ni imyigaragambyo yitwa Bring Them Home. Baba bari basa naho inshuro nyinshi baba bahari kuva intambara yatangira, baba bahari buri mugoroba bari kuri Minisiteri ya Defense na ahantu hitaziriye niho haba Minisiteri ya Defense. Inshuro nyinshi niho baba bahari basa naho bashyira igitutu kuri leta n'igisirikare kugira ngo bagarure bariya abantu bagize gute bashimuswe na Hamas. Si urebye ntabwo ari imyigaragambyo ku mutekano, hano nyine bari hari ukuntu basa naho bari advance nyine mu kintu cya education, ntabwo bigaragambyo byo gusiza akavuyo, ntabwo nyine ni ukuza mu muhanda bagahagarara nyine bitwara neza, ntabwo ari bya myigaragambyo nyine bisa naho yo kwangiza. Ndavuga ngo ni bintu naho baba bafite amapankarite ari hano. Alo? Icyo nzi neza no kuba bari kubara iminsi ku gihe bya intambara yatangiye. Ariko urebye ntabwo ari imyigaragambyo yari yabanje cyane. Ku baturage nta kibazo, nta mikwabu, kuko hano hanze abantu baba bavuga ngo intambara. Ushobora kuza nisa naho ntahandi aza kuza kuvaka videwo cyangwa amafoto ninzira aho ngaho nyine kuri ashi dore ko nkorera hasi yaho, ushobora kuguha amafoto nk'ukareba, ariko urebye nta kibazo kiba cyacitse, nta gikoni kiba cyacitse rwose. Abanyamahanga ariko buriya ntabwo bamuba mufite muba muri aho ngaho, ntabwo bwabura nk'abantu tuba tutari mu gihugu cyacu, noneho n'ururimi ugasanga wenda bisa naho wenda tutaba tubyumva ibintu byose cyane, ntabwo ubwoba bwabura, ariko nanone ntabwo mbese urebye nta kintu kiba cyacitse, nta gikoni kiba cyacitse cyane. Yes Jafari, reka tugushimire. Ngira ngo rero uramwumvise umuvandimwe uri Tel Aviv mu murwa mukuru wa Isiraheli, kwavuga ko ubuzima buhagaze neza, ati twebwe n'ibiba ntitubimenye, kubera ko ibi byinshi bibera ku mbuga nkoranyambaga kuri social media, bavuga ko ari intambara irwanirwa cyane kuruta ibibera hano ku kibuga. Biba byiza iyo wivuganiye n'umuturage nk'uyu nguyu udakurikirana ibya politike n'iki we yiberayo, uvuga ati twebwe twikorera akazi, ibyo by'imyuka mibi ntabyo tuzi. Gusa ati hari igihe ujya kumva umuntu arakubwiye ati bimeze bite, atari ko twebwe urebye nta kibazo dufite, wenda si ibyo nka twe abanyamahanga tuba tuvuga ati bishobora kudutungura, nta rurimi tutazi n'ahantu henshi, atari ko ubundi ibintu ni amahoro. Rero hariya kuba bivugwa
Hey, hari abitandukanye. Ariko nawe kubivuga gutya nyine naba ari umuntu udakurikiranira hafi. Kora ko nago. Kuko niba America ejo rafashe ubwato bwayo kagohereza Abraham Lincoln kabushyira ubwato bw'intambara mu kirwa cya Gibraltar. Abafaransa, Abadage, Abongereza bagakora itangazo hamwe bagasaba Iran kudatera. Yumva n'umuntu mwuka ubuhari ariko imbere mu gihugu ubundi ibintu ari amahoro. Nibyo byo kwishimira. Tumera dusohoza rero Trump yaraye akoze ikiganiro cy'amasaha abiri. Yagikoreye ku rubuga nkoranyambaga rwa X rwahoze rwitwa Twitter, noneho igitangaje nuko n'ubundi none ikiganiro yakigiranye n'umuyobozi nyirirubona ko ni na nyiruno rubuga rwa X. Elon Musk. Elon Musk rero yamutumiye ngo baganire. Donald Trump rero wabaye perezida 45 n'ubundi uri no kwiyamamariza manda y'umwaka ngo arebe yuko n'ubundi yakongera kugaruka muri White House. Yibasiye cyane abanyekongo abita bicanyi bagiye bajya mu gihugu cya Leta Zunze Ubumwe za Amerika bavuye muri za gereza. Muri make ni ikiganiro cyaranzwe no kwinjirirwa kuko cyakererwa isaha cyagombaga gutangirirwaho, ntabwo icyagutangiriraho siyo cyatangiriweho. Yego. Bakeka rero ko ari Iran yagiye ikinjirira abahakazi ba Iran, kuko mazi ko Iran isanzwe ifitanye ibibazo na Trump ku giti cye, ndetse na FBI yatangaje ko yatangije iperereza koko ngo barebe niba ari Iran yakinjiyemo. Yewe Perezida Trump aherutse gutangaza kandida Trump aherutse gutangaza ko Iran yamwinjiriye no mu madosiye ye, igira ibyo ikuramo, ibyohereza ibinyamakuru za NBC. Ariko ati amakuru Iran yabonye n'ubundi ni amakuru ajya ahantu hose wayabona, ati nta bintu by'amabanga yigeze ibona. Yego. Mu kiganiro rero cyagaragaye yesi nkuko yavuze avuze ati ibintu by'abimukira muzi ko ariyo ngingo akunda kugaragaza cyane, ati abantu baturuka muri Congo ariko ntiyashobora kuvuga niba ntabwo yavuze niba ari Congo Brazzaville cyangwa ari Congo Kinshasa, kuko yavuze ko hari n'abanyekongo ngo 22 baheruka kwinjira muri kiriya gihugu bavuye muri gereza bakisanga binjiye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Ariko ntiyavuga ngo ni Congo yihe, kubera ko ahangaha mu mvugo ya Trump ya ntigeze agaragaza neza ngo atobore, kuko ngo si n'ubwa mbere yibasiye abimukira bava muri Congo no muri Gashyantare uyu mwaka, nabwo yigize kubibasira ngo nabwo yari yabikoze ubwo yari mu kiganiro yagiranye n'ikinyamakuru Fox News. Barabizi ko Trump ku Banyafurika ntabwo bakunda yigeze no kubatuka cyane, ati baturuka mu bihugu yise umwanda. Yego, yagiranyije. Ati rero ati jyewe ndabiganiriye hano kuri X kuri Space, ati muzatubira witwa Kamala Harris duhanganiye kuyobora Leta Zunze Ubumwe za Amerika, murebe kwaza, ati ntabwo yaza, ati hano si haza abantu babaswa, ati runo ni urubuga rw'abanyabwenge, hano haza abantu b'abahanga, ati ntabwo yaza. Za abantu babakurikiranye izi Space za Trump, wenda benshi twavuga ko ari Abanyamerika nabwo baba barimo, yego, benshi nabo bakurikirana na politiki mpuzamahanga bavuga ko badatora, ariko kikaba ikintu cyiza kuri Trump cyo kwigarurira imitima y'abantu. Yego, kugira ngo urusheho kugarura igikundiro n'abamutora, nyine babone ko imigabo n'imigambi yakomeje kugenda yibasira nabo batavuga rumwe n'ubutegetsi, bizanagura n'ubundi Kamala Harris mu gihe bazabahuriye mu kiganiro. Nibwo tuzamenya noneho ngo Kamala Harris kubushize Joe Biden yagandaguwe we bizagenda bite mu kiganiro. Biden yarakubiswe aravuga ati nazimaze iminsi ntinanirwe kubera ingendo z'indege, ati nzaza nitayari, nacyo cyatumye yemera ati ntabwo ndi mu kwezi kwa cyenda rero gutaha n'ubundi barongera bahure n'ubundi Kamala Harris na Donald Trump bahure mu kiganiro mpaka, azaba ari igipimo cyiza rero cyo kumenya ngo none se Kamala Harris we yakoreye mu ngata noneho harabona ahagaze neza mu ntebe yicayemo n'ibirindiro neza n'imizi n'imiganda. Tsinda Trump ku magambo biba bigoye. Biragoye. Reka dusoreze kuri Trump, tubifuriza gukomeza kugira ibihe byiza. Skyline Consultancy and Engineering Limited ni kampani y'ubwubatsi izobereye mu gukora ibishushanyo by'inzu by'ubwoko butandukanye. Turi abahanga mu byo dukora, sugupapira. Tugufasha gukora inyigo y'umushinga w'ubwubatsi, tukanagufasha kubaka. Ukeneye inzu cyangwa ibibanza bigurishwa, ntuziyaze kuduhamagara. Niba ufite inzu yatewe na imidite cyangwa inyubako igeretse, wameneye dare hejuru ariko ikabiva, hehe no kubyihererana, tugane tugufashe. Turwanya imidite mu nyubako yawe, tukanakora waterproofing hejuru kuri dare cyangwa muri piscine. Sibyo gusa, dukorana interior design mu nyubako yawe tukayiryoshya ku buryo bukunyuze. Niba kandi ukeneye gukata ibibanza mu butaka bwawe cyangwa gukoresha fiche cadastrale, tugane tubigufashemo. Wizu yaza, dusangaho dukorera mu mujyi wa Kigali ahahoze Cole Berge muri Norsken ku muhanda KN1. Wanaduhamagara kandi kuri 07/788-4072. Skyline Consultants Engineering Limited, kubaka ibiramba niyo ntego yacu.